Aha ntabyo wigeze. Noneho MK, noneho nancikira he? Why are you running? MK sha, uno munsi sha, nubone ngo urancitse, ariko ntabwo noretse. Ni nako kuri imfungwa zitoroka ngo gereza. Reka reka, we ntabwo uzanoroka, ariko uzahora wirukanka nk'ubwangati bwishe umuntu yarariye imibirizi. Turashize none. Haro, bimeze bite, Thierry? Shanjye ni sawa tu. Ahubwo se wowe? Sha, njye ntako biri tu. Urarwaye se? Wa. Waribwe se? Wapima. Baragufunze sinabimenye se? Ko yewe ntabwo ari ibyo. Gusa ubwo ikibazo ufite ni ikihe, mwana? Erega ikibazo mfite ni ikibazo cy'ubukene, man. Abantu ndimo amadeni barenda kuzanyica. Ubwo se mwana, ukunze ko nta mugore ugira, ukaba nta mwana ufite, ukaba udatanga indezo, ubwo ibibazo by'amafaranga ugira ubikura he, bro? Wahora n'ikize sha muvana. Ngo ka boyingi kabinkoze ko. Ye, ntumbwire ko amadeni yose arayaviye. Ubwire ko ari ikize kitari ako kanya. Ako kantu ni Sha, kabi. narakubwiye urananira. Nubwo ngo aviye tuyora, urambwira ngo iby'akadege urabimenyere, ngo wakinye game nyinshi z'indege, ngo ibya vieta nabyo ngo nabyo uzabimenya. Ko nikiniraga za kajugujugu na za Rwanda ya se, simenye ko ari na twa boyingi tuguruka nk'imizimu.